mu bidago mu isoko ya gatatu ndavuga igiswahili ndavuga imvugo zose habe n'ikirahuri kimwe cyo kugurisha mu isoko ninjira mu isoko ya kane yo kwa Rutaganda ndagenda ngerageza gucuruza habe n'iveri abandi bose twazanye bibaye gutema ntamahi ndabwira namwe mundebere umva hari isoko iba mu Minembo ya mbere ni mu gatanu mu Madeko nayo habe n'ikirahuri kimwe ndazamuka no mu isoko yo kuwa mbere ndavuga ibi si byanje namanishiriga kenke peza abaturage yo munyu kandi uko naje nakabyiki ifaranga none atekereza se nzasubire mfate wa munyu umanukane kandi na mukoko nike mu rusuku kuke mutambara na ya mibande yose na twa dusozi babone kandi mu bibogobogo ndaserutse mu rugo na wa munyu reka mfeza abaturage no Yesu hari irembo ryaje yangeneye hari abantu barahanga batabamenye amarembo yabo ni mugaruke mu marembo mubura amaso murebe muje mu byanyu Imana ibahindurira amateka ni muzamuri bikaza sante sana aha umuriro ko watsekera yes tuhaguruke twese ndumva uyu munsi ijuru ko ryadusuye twese turatanga ivange uyu munsi ni ivange murazizi okay ijambo n'indirimbo niyo mvange abantu bazi ngo kuririmba efata microphone tubenga binjira muri 7 bukeya ko wasigaye wasaraye down okay turirimbe yandirimbe bivuga ngo i Yerusalemu hari kidendezi cyitwa Bethsaida nitugara ahantu ngo nuko rimwe na rimwe timwiruke ariko umuntu yitwara uko ijuru rimugira amen yes sawa tumaze umwanya twicaye tube nk'abaririmba mu rubuga engalo amashi Yerusalemu hari kidendezi cyitwa Bethsaida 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 kuko rimwe na rimwe marayika yamanukaga akaja muri icyo kidendezi rimwe na rimwe marayika yamanukaga akaja muri icyo kidendezi ku muntu wese wamazaga kujamo amazi
ndurishe niwe uko umuntu wese nuko umuntu wese wabazaga kujyamo amazi ndurishe uko umuntu wese nuko umuntu wese wabazaga kujyamo amazi ndurishe niwe wakiraga. Itatu n'umunani birangiye Yesu arahanyura aramubona aramubwira ati haguruka wikorere ibibazo byawe. 30 n'umunani irangiye Yesu arahanyura aramubona aramubwira ati haguruka wikorere ibibazo byawe. 30 birangiye Yesu arahanyura aramubwira ati haguruka wikorere uburiri bwawe. aramubwira ati haguruka wikorere ibibazo byawe. aramubwira haguruka wikorere uburwayi bwawe. aramubwira ati haguruka wikorere uburwayi bwawe wibwendere. aramubwira ati haguruka wikorere ibibazo byawe. komera Imana amashimeshi mwicara. murakoze muri abantu. wowe jana microphone. Imana yaguhaye ijwi. turashimira Imana yakoze imirimo kandi kudukorera twese serivisi inoze. twese turaba ubwami bw'Imana. abazi ko ari Imana yabakoreye serivisi bakaba batambutse bikemera bakanavuga bikemera bakoma amashi cyane mukwira bikuru. warukana gakera nyamara noneho dusubiye kubonana dufite ibyishimo. mana wadutabaraga mu minsi ya kera nanone uzaturengere tugeze kupfa. nimugera muraberewe hakika. nimukomere Imana amashimeshi. turashimira Bishop na madame we n'abana babo. Reverend Kado na madame we n'abana babo. turashimira Pastor Jonathan madame we n'abana babo. turashimira inzego zose za Foursquare adamu bantu n'abana babo. kumva ko mukomeje kwishimira ijuru n'amatayi. mana wadutabaraga isi ya kera nanone tugeze kugupfa. Baswahili wazavuga ngo huduma ya madhabahu wakati haujaelewa hauwezi kutambua baraka. Unapoingizwa kwenye madhabahu ni lazima ujue nini ni Mungu alitaka ufike hapa. Chemichemi ya madhabahu haikuanza leo, ilianza hata mbinguni. Yule mwovu shetani alitaka kupigania ili apate kuinyakua, lakini Mungu akampiga marufuku. Kijana huyo shetani akatawanyika mpaka kushuka duniani. yaduhamagaye irahari tubereye maso humura. yaduhamagaye irahari tubereye maso humura. yaduhamagaye irahari
yaduhamagaye irahari ikubereye maso humura yaguhamagaye irahari ikubereye maso humura yaduhamagaye irahari itubereye maso humura. Ngiye gutanga haleluya zibiri yo gushimira abantu bakunda Foursquare. Umuntu ufite ikibazo gihita gikemuka. Nimuzamure ibiganza. Sema haleluya, haleluya, sema haleluya, haleluya, sema hey, hey, yaduhamagaye irahari ikubereye maso humura yaduhamagaye irahari itubereye maso humura yaduhamagaye irahari itubereye maso humura. Nitwa Matayo Tamahisi. Tumudamu umwe n'abana 7. Imana yangiriye neza ndaco nyishinje. Hari abandi nabo yagiriye neza bagira gutya. Iyaduhamagaye irahari itubereye maso humura iyaduhamagaye irahari itubereye maso humura. Hari umuntu utangiye gukomeza kuzamuka mu rundi rwego azamura ibiganza. Sema haleluya, haleluya. Bahaye ikaze. N'abadukurikiranye mukunda torero rya Foursquare n'ijuru n'amatayo ndabishimiye cyane. Icyumweru cyose twaganiriye amagambo y'Imana kuva umunsi dufungura password ibyawe bizakomeza bibi byawe. Winjiye mu byawe ubonye intumwa kumvira uyu munsi ubura amaso urebe nayo conclusion pfundikira inyigisho hanyuma tube tugabanyije ariko ntiturarangiza kuko nzarangiza umunsi mpandi zavuga. Iyo topic twayiganiriye mu gitondo Mwuka yanemeje ko turi bisubiremo kuko niko nahawe n'Umwuka. None topic y'uyu munsi wa none iravuga ngo ubura amaso urebe inuwa macho utazama. Tuhaguruke twubaha ijambo ry'Imana. Umuntu uzi gusoma neza turasoma ibitabo 2. Ubutumwa bwiza ko bwanditswe na Luka ibice 19 n'umurongo wa 5. Uni muntu asome mu gitabo cya Yoshua ibice 5 n'umurongo wa 13. Past empori peni pasti telekot. Injili ya Yesu Kristo kwa mwandishi Luka Dokta sura yake ya 19 na mlango wake wa 5. Alafu kitabu cha Yoshua sura yake ya 5 na mlango wa 13. Karibu kwa namuna Pastor Reverend Richard. Mungu akubariki. You are very smart. Dusome ubutumwa bwa Yesu. Asante sana. Kuko bwanditswe na Luka igice cya 19 umurongo wa 5 haravuga ngo Yesu ahageze arararama aramubwira ati Zakayo ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurari wawe. Yego. Tukomeze. Oya nushaka kurekera aho ngaho ahandi umuntu arahisomera wenyine. Soma Yoshua. Yoshua usome 2 ya Yoshua 5:13-14. Twumve ko ijuru ritubwira. Abandi ndibaza bahagurukaga taco.
Yosuwa ibice ni 5 umurongo wa 13 wa 14. Reka dusome mu izina rya Yesu 5:13 mu gitabo cya Yosuwa. Haravuga ngo yego nuko Yosuwa yegereye Yeriko yubura amaso abona umuntu ahagaze. Agira ati yubura amaso abona umuntu ahagaze. Iyo niyo topic. Uhagaze sukuma amwerekeye afite inkota mu ntoki. Yego Yosuwa aramwegera aramubaza ati mbese uwo mu bacu cyangwa uwo mu babisha bacu? Yego aramusubiza toya ahubwo nje nonaha kubera ingabo z'Uwiteka umugaba. Yosuwa yikubita hasi yubamye aramuramya aramubaza ati mutware njyewe umugaragu wawe untegetse iki? Nuko umugaba w'ingabo z'Uwiteka abwira Yosuwa ati kwetura inkweto mu birenge byawe kuko aho uhagaze aha arahera. Yosuwa abigenza atyo. Amen. Amen. Twicare. Murakoze cyane. Sebe. Kuiyo ni ya shangwe na furaha, waminifu humuzishwa. Siku hiyo ni ya shangwe na furaha, waminifu watakapo humuzishwa. Wagonjwa wote watavikwa miili mipya isiyo na miili ya magonjwa. Wagonjwa wote watavikwa vikwa isiyo na miili ya magonjwa. Siku hiyo ni ya shangwe, vilema watatembea vizuri, kwa miguu yao wataruka kama ndama. Ulemavu utakapotoshwa wataruka kama ndama mazizini. Ulemavu utakapotoshwa. Siku hiyo ni ya shangwe, kwa mabubu wataongea vizuri. Haleluya. Siku hiyo ni ya shangwe, kwa mabubu wataongea vizuri. Haleluya. Watamsifu Bwana Yesu kwa vinywa vyao, watafurahi kuimba na malaika. Watamsifu kuimba na malaika. Watamsifu Bwana Yesu kwa vinywa vyao, watafurahi kuimba na malaika. Watamsifu Bwana Yesu kwa vinywa vyao, watafurahi kuimba na malaika. Siku hiyo ni ya shangwe, vipofu watafunuliwa macho. Haleluya. Siku hiyo ni ya shangwe, vipofu watafunuliwa macho. Haleluya. Watamona Bwana Yesu. Watamona. Sema hey. Kora kundi mugenzi wawe niko kora umubwire ati aho bipfira si ukwicara, aho bipfira no kutubura amaso ngo urebe Imana. Iri jambo ndarivugamo amagambo ane. Zamura. Ijambo rya mbere, impamvu tugomba kubura amaso tukareba ni imvugo y'Imana. Amen. Ijambo rya kabiri, Imana yaravuze ngo nzakura umuntu hasi mushire hejuru. Yego. Narevuze ngo icambere ni usemi wa Mungu. Number 2 izikura hasi kashiza hejuru.
bisubiyemo muri ibyo ari byo ngo ikura ku cyavu ikicazanye n'iki none se igikongomangoma kiba hasi cyangwa kiba hejuru abemeza naje nibagira gutya Msifuni Mungu wetu kwani ametutendea mema tutamsifu tu aliyetoka wapi okay ngira mugezo ngo ndahandi igisubizo cyawe reba hejuru nukuvuga aliyetoka juu nukomeza kureba hasi navuze mu gitondo ngo problème y'abanyesiraheli nuko mu isezerano rya kera Mose Imana yamubwiye ngo acure inzoka ariko ijuru ryohereje Yesu yaje wenyine ari igisubizo abamurebye bose barakize mu isezerano rya kera no gucura iki inzoka ariko mu isezerano rishe no kwirebera Yesu wenyine Subia muri indirimbo Msifuni Mungu wetu kwani ametutendea mema tutamsifu tu aliyetoka okay tiyavuye Nyamagabe tiyavuye muri Kongo tiyavuye muri South Africa tiyavuye hirya no hino alitoka wapi juu muramutse umubwire inkokora umubwire ngo uburamasure wavuye hejuru agukemurira ibibazo byawe nimukomere Imana amashimeshi gira nkomeze kipofu mmoja jina lake Bartimayo siku moja alikuwa akiketi kando ya njia kipofu mmoja jina lake Bartimayo siku moja alikuwa akiketi kando ya njia kipofu mmoja jina lake Bartimayo aitatawe siku moja alikuwa akiketi kando ya njia amba msaada kwa wapitao njia ile sikia alisikia kelele za watu wengi mno akaambiwa kwamba ni Yesu anapita alisikia kelele za watu wengi mno akaambiwa kwamba ni Yesu anapita kapanza woo ikiruti samuri bikasa byawe sama hey alisikia kelele za watu wengi mno akaambiwa kwamba ni Yesu anapita kapanza sauti kwa nguvu sana akisema alisikia kelele za watu wengi mno akaambiwa kwamba ni Yesu anapita kapanza sauti kwa nguvu sana akisema mwana wa Daudi Yesu ni rehemu mwana wa Daudi Yesu ni rehemu haleluya mwana wa Daudi Yesu mwana wa Daudi Yesu ni rehemu iyo umuntu ari hirya y'inzira ntashobora kurambura amaso ngo arebe hariyo condition ituma gutuma ugira imbaraga zo kurambura amaso number 1 ugomba kumva ijwi ry'uwaguhamagaye number 2 ugomba kuva hirya y'inzira ukinjira mu nzira hari indirimbo nahimbye ivuga ngo Yesu alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele konda senga Imana mve hano nije muri studio bitenzishira ku mugaragaro Yesu alisema mimi ndimi njia ya kweli na uzima wa milele Baba Mungu tengeneza njia Baba Yesu tengeneza njia nishazira n'ukuri n'ubugingo noneho yishiye mu nzira ahura n'uwavuye hehe mu ijuru umunsi uzahura n'uvuye hejuru ntabwo uzagira ikibazo ufite uracyari hirya y'inzira
ariko numva hirya y'inzira mvuga ni mwisi, hirya y'inzira mvuga ni mu gushidikanya, hirya y'inzira mvuga ni mu kutagira ishurirwa, hirya y'inzira mvuga ni mu kutagira iyerekwa. Kuko Imana na Yesu Kristo bagirira neza abantu bavuye hirya y'inzira, barangiza bakagira iyerekwa n'ishurirwa. Yesu ajya bavuga ijambo. Ndanezerewe Matayo, ushimwe kuko umpaye aya magambo Mana. Numva aya magambo, tega amatwi, nimuzamure ibiganza. Ndanezerewe cyane. Umuntu uri ahangaha nakomera Imana amashimisha cyane. Yesu yarazi kapasite cyangwa se urwego rwa Bartimayo. Uyu ndimo mbabwira ngo mumurebe, mubura amaso mumurebe, mwese ko muri aha nanjye uri aha ngaha. Azi buri muntu urwego rwe, azi imitekerereze yawe, azi n'ibyo wibwira, azi n'ibyo uzabesha. Uwo muntu uretse kumureba urareba nde wundi, bene wanyu mubo bahemukiye urimo, ndetse aho wari uhanze amaso byarakomeye. Ariko Yesu buri muntu wese uri aha ngaha aramuzi integeke ziwe zose, azi n'ibyo yibwira, azi na plani ze. Bibiliya iravuga ngo nakumenye ukiri mu nda ya nyoko utaravuka, nasanze wigaragura mu ivata, ndavuga ngo ubeho. Nta wundi mwene wanyu wabivuze ngo ubeho, nta munyarwanda uzabivuga, yavuga uko ashoboye, ariko nta munyafurika wabivuga, nta n'umuzungu wabivuga, nta n'umusava wabivuga. Hari umugabo umwe nakuzaniye umunsi ngo ubure amaso umurebe, numara kumureba ibikunaniye arabikemura, ibikugoye arabifungura. Tangazo linashuka rasmi. Nimuheze Imana ishubahiro, nimuzamure cyane, nimuvuge ngo haleluya, haleluya. Nimumve itangazo uko rimeze. Abantu ndibatinya ariko abantu abantu bubu, ariko abantu sabubu gusa. Abe n'igihe cya Mose n'abantu baragoranye. None nushaka upfe ku nushana n'umuntu udafite iyereko, tukamusezera uvuga uzahite wigendera. Iminsi yose Bartimayo yabaye hariya hirya y'inzira, nta wundi muyuda wese, nta n'uwundi wo mu bwoko bwabo waje kuhamukura, ariko umugabo gusa waje kuhamukura ni Yesu Kristo. Umva igitangaza, abigishwa baramubwira ngo wewe nyamaza, acha kelele. Umugabo arazamuka aravuga ngo amakuru numvise naya ngaya, izina rye rifite sandasi, ngiye kwinjira mu kigiswahili bavuga ngo nitagusa kwenye kitofu chake. Aravuga ngo mwana wa Daudi, Yesu ni rehema. Nukuvuga ngo niguti impumyi yahoraga hirya y'inzira yohishurirwa, abatari bimuga, abalisanse, abagaradiwa, abadokteri bakananirwa guhishurirwa. Ariko mutipe yamavuga ngo naye alizidi kupaza sauti yake, naye hakujali jinsi walivyo mkemea, naye alizidi ya alizidi kupaza sauti, alizidi. Nimuzamure ibikazi, sema hey. Abantu bazagucecekesha, abantu bazavuga, ariko tumbira Yesu wenyine. Ubura amaso ugira ute urebe. Hari umuntu wawe numva ngo akomere Imana amashimeshi cyane. Tangazo rasmi, itangazo ryihutirwa. Abantu bazakugora kuko ndibatangiye none. Buri muntu wese agira capacity, agira n'urwego rwe. Uko turi twese, harabize barangiza muri science, abandi mu mategeko, kandi ibyo byose bifite mu nyungu. Ariko reka nkubwire, twese ntawogira science kiya Yesu. Twese tuza twashika tukakubita amakuru nayangaye. Nuwo mugabo utaza witanga umuntu ngo amubwire ngo uvuye he urajya he.
ariko abantu bazabivuga mu rurimi wumva n'urundi tumva, kandi nibashaka kugira ngo bakuzimize mu mvugo zabo, ashobora kuvuga ngo sebo kisajye kino naye tuyogere mu rurimi rofe, naye jagenda kutegera naho ijuru rikagera gute rikaba rikore kureba uwo musajyo naye rebika kitambura tikisajya naye tikiri n'amagezi nete kifanaga nete cyasoma, ariko ijuru rikavuga ngo no musomi ono mwana wange ono yasoma. Abatumva ikiganda mwihangane nimugera mutyo sukuma umuriro uratsa n'ukurukima nimongera mugera mutyo nimuzama sama haleluya mbageze kuri Yesu niwe ubura amaso ukagera kuri Yesu ukava hirya y'inzira ukagera Yesu azakubaza urashaka iki sukuma urashaka iki muri iki cyumweru ninde wakubwiye ngo urashaka iki? Hari wabikubwiye tawe, kandi harimo abashara bawe, harimo banyokorome, ariko ndawakubwiye ngo urashaka iki? Ndawakubwiye ngo urashaka iki? Ariko kuzana itangazo ubura amaso urebe naye alizidi kupaza sauti yake, naye alizidi kupaza sauti yake, naye hakujali jinsi walivyomkemea, naye alizidi kupaza sauti yake, naye hakujali jinsi walivyomkemea. Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu, Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu, Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu, Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Sungu imisi karanezeza ko ndi wofata nkava kasimwe bishop akakurekura ukaza tukamarana nk'ukwezi kumwe ugatreninga abantu turanye nabo hariya mu Buganda, injoki zabo ntiziragororoka neza, sinzi ukuntu bazakwesha. Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu, Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu, Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu, Mwana wa Daudi Yesu ni rehemu. Danasarawe ayiwe umvikindu cyanyeganyeje Yesu ni ibindi biruke vuga ngo bibiri. Icyambere no kumenya sandase ya Yesu ko ari wo mu bwoko bwa Daudi. Sasa Yesu akasema ni nani huyu ambaye ameingia kwenye kitofu changu na ajue kwenye wamenikatia kitofu? Sasa hapa nikinyamaza ina maana mbingu hazikunituma kwenye mission. Mumbabare Kiswahili cyawe cici sinzi impamvu, ariko ni munagikunda umunsi uzagera Nairobi ukagera Tanzania, hii itakusaidia. Ndazamutse mu ijambo. Icyakabi nuko yabonye agaciro ko umuntu wemeye kuva mu byisi akamusanga iteka ryose. Iyo umuntu avuye mu byisi agasanga Yesu azanezerwa kuruta abantu bamusanze imbere. Nimugira muke yasize 49 aje gushaka yageze gute yazimi amakuru yazakayo ibintu bitanu byiwe. Nimuheze Imana icubahiro. Ndarangiriza kuri Yoshua, nimuzamure cyane. Yesu naramutangaye, njewe ndatangara Matayo. Mukubaka ministere yiwe ni umuntu ufite strategy ikomeye cyane. Yakoze mukubaka ministere yamagara mu nzego zose, aramanuka mu bantu baborozi arababwira ngo nimunkurikire, ati abangaba bazamenya ukuntu tuzafatikanya mu kubwira aborozi. Aramanuka no kuri frontiere, nimba hari ahantu hagoye gukora ni kuri boda, asangaho bazakayo abatipe bari bamenyera ibintu bijanye n'ifaranga. Arababwira ngo peti na wewe kuja. Kandi muri ministere ya Yesu yari afite uruhago rukomeye n'urunda abantu batari bazi. Niyo muntu wa mbere ugira uruhago cyangwa se ikigega cyo mu ifi, ikigega cyo mu mafi. Yesu hagira mu ikigega. Umunsi umwe bamusaba umusoro, abwira Petero ati peti wowe nimekutosha kwenye bahari, none ndayandi makuru ufite, manuka kuko ifi ya mbere. Reka kubwira yashatse kuvuga Yesu niwe wa mbere. Aramubwira ngo ukore urufi rumwe ari ukura mu iki mo taxi. Ikigira kabiri
niyo mpamvu Mose yakoze erere, yaramubwiye ngo akubite ku rutare rimwe, ngo arangiza kubita kabiri. Yesu ndabangikanywa n'undi muntu, ni wenyine giti arihagisha. Nutwara aba Yesu babiri tuzaba wubuye amaso ngo urebe. Ntangarije umuntu wese uri aha ngaha ngo yubura amaso agira ate arebe Yesu. Numureba nitwa Matayo, aho yanguye n'ejo hasi. Nibutse ubuhamya uyu munsi wa none, nimuheze Imana icubahiro mu by'Imana yankoreye. Nza nkunda kuvuga ibyanje, kuko kuvuga iby'abandi nabyo hari igihe bavuga ngo nawe yarakabije, ariko kuvuga ibya Matayo Imana yankoreye nta kibazo numva birimo. Nimuheze Imana icubahiro, nimuvuge ngo haleluya. Umunsi umwe nazi ikintu Bibiliya nasomye iravuga ngo umuntu udakora ntakarye. Iyo umuntu yubuye amaso akareba azakora, Bibiliya iravuga ngo nitabariki mikono inayofanya nini, inayofanya kazi nzaho umugisha umuntu ugirute umuntu ukora. So umuntu udakora nda network ufitanye n'Imana, kandi no mu baturage uzaza nyine ndamuvana mu muryango. None kuvuga ngo uzaza nyine muvana mu muryango no kumana, ayo maboko yawe utakoze n'impanuka ukaba uyafite yombi, genda ukore. Aho nutanumva je ko ndabyumva. None ndangize ngenda gukaba amafaranga, kaba amafaranga ninjira ahantu mu isoko twageraga ku muhanda ahantu hitwa Mugweba, ngura amaveri 88 y'umunyu. Umunyu kwanga ko nosuzugurwa, kwanga ko ntotunga amafaranga. Ariko reka nkubwire, buri muntu wese ahanga afite inyenyeri yiwe. Hari abafite inyenyeri z'ubucuruzi, hari n'abafite inyenyeri zo gutangaza seminari, hari n'abafite inyenyeri zo guheza abandi amahugurwa, hari n'abafite inyenyeri zo kugira ngo abandi babateze imbere. Turuzi iki kintu Bishop yakoze kuvuga ngo El Shaddai, no kuvuga ngo ijuru ryanditse horse nani Foursquare na El Shaddai n'abandi bose abanyarwanda n'abera bari hanze bakoze iki gikorwa. Ni igikorwa gikomeye kiza gikora umuntu utarubuye amaso ngo arebe hejuru. Ngo ndangize twageraga kandu kamwe twa babohaga bakitaga ngo nagakinda, ngashira hano amaveri 80 n'ihamba, nishira hanga imyumbati itetse n'ibishimbo. Nuko cyo gihe hari akiri n'amata, nuko kubitamo akabido gatoya namamanuka ahantu ugenda umunsi wose kuva saa 10 z'ijoro 4 ugashika kandi mu ijoro igakenke cyangwa se hariya kuri Karongi. Nono ndashika hari kuwa mbere, kuwa kabiri ndaruhuka, kuwa gatatu muvi gitangaza ndema mu isoko yitwa mu Bidego kuwa gatatu. Ngo ndangize kuryinjiramo mu bantu bazi kuvuga gutya no gukorera publicité kuri market yawe, abantu bose bakaza ndawosiga. Nubu hari wona ikoreye ejo bundi yaranambitse, none kandi mumubona ko mberewe kuruka Imana n'abandi aba umwe nani yiwe kuri ibi nani byiteza mbere yitwa Fura, nuko yitwa Fura, nuko nguko. Nono mugende mukande kuri ibyo. Niwe wa mbere mwabonye imyenda nani nambaye mu gitondo, niwe wakanze ku gipesu yamamanuka n'ijuru n'amatayo aratwambika. Nuko aba bantu umuntu wese uranga uzi kwambara neza barimo mwene data Alex, nawe nabonye wambaye neza. Alex nakubonye wambaye neza. Uwo abo bantu ko ari babiri, undi ni yitwa Jojo, n'izina rigufi, ariko Jojo nyine ni Jojo nyine. Fura fashion uwo abo bantu ko ari atangaye. Nazohereje umugore wa niba ari umuntu ukunda amafoto kwisi ni ubanza akaba ari uheruka, ni umugore waje niwe wambaye. Uzukundu yambwiye ngo mbashimire ko mwafashe neza, ko mwanambitse. Uzi ko nazanye imyenda yuzuye igikapo, nazanye ibikapo bibiri. Nubu nambaye gusama costume abiri, kandi mu gikapo harimo amakositime 5, ariko aricaye gusa ijuru ko rakomeza kumanuka. Reka nkubwire, nubura amaso ijuru rizagira gute, rizakora mu bigega. Nimusamure ibiganza mwakomera Imana amashimeshi. Nari mu buhamya nono mu Bidego mu isoko ya gatatu, ndavuga igiswahili, ndavuga imvugo zose, habe n'ikirahuri kimwe cyo kugurisha mu isoko. Ninjira mu isoko ya kane yo kwa Rutaganda,
ndagenda gerageza gucuruza habe ni very abandi bose twazanye bibaye gutema ntamahi ndabwira namwe mundebere bali makapi yote atatupa motoni rafiki utakuwa wapi timuve kuri Zakayo ndacyari kuri Zakayo ndamushaho timumuve ariko ndacyari mu buhamya mwama muguma kuri Zakayo mbabwire Zakayo ibintu bingahe ibintu bitanu nimuheze Imana icubahiro sama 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 umve hari isoko iba mu Minembo ya mbere ni mu gatanu mu Madeko nayo habe n'ikirahuri kimwe ndazamuka no mu isoko yo kuwa mbere ndavuga ibisi byanje namanishiriga kenke peza abaturage y'umunyu kandi uko naje nakabyiki ifaranga none atekereza se nzasubire mfate wa munyu umanukane kandi na mukoko nike mu rusuku kuke mutambara na ya mibande yose na twa dusozi babone kandi mu bibogobogo ndaserutse mu rugo na wa munyu reka peza abaturage no Yesu hari irembo ryaje yangeneye hari abantu bari ahangaha batabamenye amarembo yabo ni mugaruke mu marembo mubura amaso murebe muje mu byanyu Imana ibahindurira amateka nimuzamure ibiganza ukipatwa na shida ndugu wala magonjwa hata kupungukiwa fedha hayo yote ni kwa muda tu ni lazima ujipe moyo ya umwamini Mungu wako anaweza kukufanikisha anafanya njia pasipokuwa na njia anafanya njia pasipokuwa na njia Ibankureka nzungu ibankureka muri rwatsi no namaninjira mu bisambo ntangira gushaka akazi $5 ngate mu murima ko kuva hano niriye pfo kwa bishop kugira ngo ndebe ko noja kwishura ideni no gutaha mu rugo ndi umugabo uko mfite pendeze ni uraho nga amaze kuvuka none ngatekereze pendeza nasize n'umudamu nimara guseruka uyu munyu ndabaserukaho ngute uyu muntu ukunda urugo rwiwe aba yarubuye amaso umuntu wemukira urugo rwiwe uri gito nyine tukurekeye aho ngaho nta yindi commentaire uri yizi wenyine hari umuntu azagenda akajya muri restaurant kuwa mbere kuwa kabiri muri restaurant kuwa gatatu muri restaurant kuwa kabiri muri restaurant kuwa kane muri restaurant kuwa gatanu muri restaurant aho ujya muri restaurant uzurya muri restaurant uja wumva gute abana ndi basige budget yo mu rugo amen ashimwe data mu ijuru aho hateguye neza nubwo umuntu yari kumanuka hari tapi niyo ya mbere nimukomere Imana amashibeshi iki zinkweto nshasha nundi muntu nawe ejo wayinguriye hariya ya masori kibabi $100 arambwira ngo ngwino kujana utora inkweto namanyi tora inyetari ya mbere nigeze kwambara simerkwire reka ngaruke hano nimuheze Imana icubahiro none ngo ndangize ndatema bona amafaranga yayandi y'abandi ngo ndangize mbona niyo serukira mu rugo namataha ngo cike mu rugo ntangira gukora busheri nzi kubaga inka yose gutyeje inka ico ndakize turuzi inka turabaga inka busheri ndahomba mbivamo ndahindura nja mu ihene ndahomba mbivamo no umunsi umwe haza umuhanuzi witwa Karigenzi n'umugabo w'umuhanuzi yamambwira ngo ibyo wagiyemo byose si ibyawe Imana yambwiye ngo ugende ukorera Imana izaguhindurira amateka kandi uzagenda mu bihugu by'amahanga Imana y'umugisha Karigenzi n'umuryango we ntabyo wasize ibyawe wahaye ugenda mu bindi bikaba byakubereye ikibazo n'ubu hari umusore waririmbye neza muri Eshadai niko woreka bino bintu nta muntu wo kuramutsa uretse ibi bintu
umuntu azaririmba ukabona n'umusatsi kera wanezerewe. Hari umuntu ukora ibishiwe Imana yamushizemo ukabona biramubereye. Mbatangarije muri uyu mugoroba nima mushaka kuberwa mu byanyu muhaye mukora nimurebe Yesu wenyine mumutumbire arakora igita nimuzamurire igaza zama hey hey. Ariko ahantu nagirira umugisha ahantu nagirira umugisha dusanzwe tuhagirira umugisha ariko iyi season hagirira umugisha nimuheze Imana icyubahiro no kuri kose kumwijuru nagiriye umugisha ndimubizi kwa tuzano twese bakantumira imodoka kantumira imodoka none mfite tike ya aller tour y'indege ndabizi kutonezerwa ntuzi sikisi birimo jewe ndabizi Anvyo nimugera mutya Imana ibahase umugisha muzaje mugena mu ndege mwese mwizina rya Yesu. Nimumve muri ubwo butayu nanga kumva ngo mpite ninjira mu gusenga haraka none umuhanuzi aritahiye namamanuka kandi gushaka akazi. Umugabo umwe ndavuze izina bene wabo bari umungumu ampuruzitiro ngo inkoko ndiboneho yinjira. Hari umuntu wari wazitirira inkoko kuva yavuka. Ukipatwa na shida ndugu wala magonjwa iwe kupungukiwa fedha hayo yote ni kwa muda tu ni lazima ujipe moyo umwamini Mungu wako anaweza kukufanikisha anafanya njia pasipokuwa na njia. Ndazitira ndarangiza akasanga ryanye mu gitanda ngo ntamahi kandi ukufite umugore narakoye ndadeni tugira kwa data bukwe kandi mfite numwe ngo ntamahi ngo inkoko zaciye mu ruzitiro ngo ko zirona ibigori. Wari waruzitira ndubura amaso ndareba namangaruka twamaze utangira amasengesho tukaza tuja ku ishuri tugataha mu butayu nubura amaso ndeba Yesu none ibyo Yesu yakoze hayi nimukomere Imana amashimeshi. Ibyo wakoze Yesu birahebuje cyane waneretse kunyitaho kandi Imana kandi kutasiga wenyine. Ibyo wakoze Yesu birahebuje cyane waneretse Imana ishimwe kandi ntuzasiga kandi ndakwifuza mwami inumbere ubugamo ni wowe yaneye ubuzima bwanje ndakwifuza mwami inumbere ubugamo ni wowe yaneye ubuzima Imana ishimwe cyane ndakwifuza mwami inumbere ubugamo ni wowe wenyine ubuzima bwanjye bwose. Dutange haleluya zitatu ziguhindurira ubuzima nawe urimo. Nimuzamure ibiganza. Haleluya haleluya ibyo wakoze Yesu birahebuje cyane haguruka turirimba. ibyo wakoze Yesu birahebuje cyane waneretse kunyitaho kandi Imana we ibyo wakoze mwami ibyo wakoze Yesu birahebuje
ikintu numvise Imana itabara bari burasirazuba nukuri kose ko mwijuru sizi nimba ari sizi nimba ari mu barwayi ariko numvise kuko hari ikintu haleluya kwifuza mwami winumbere ungugamo ndakwifuza mwami winumbere ungugamo ni wowe wenyine ubuzima bwanjye bwose dutunge mu burengerazuba haleluya ndakwifuza mwami winumbere ungugamo ni wowe wenyine ubuzima bwanjye bwose yame mureke tutunga amaboko hejuru abadafite utuzi dutangeza haleluya zitatu Imana ibaheze tuzi mu izina rya Yesu Kristo nimuzamure haleluya Hallelujah! haleluya Hallelujah! haleluya Hallelujah! nimureke bicara nitasimama imara imara daima we nitasimama yo imara daima uitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Ana. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama Ana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Maombi ya imani, maombi Mungu anaya. Zakayo. Vuga ngo Zakayo. Zakayo. Ibintu bitanu icambere yarimenye. Indwara mbiri kwisi ni umuntu kutimenya. Abakomeye bose bamenye kote foro yabo, bamenye na kote faible yabo. Ubuzima bwawe kugira ngo bukire, uzumenya aho bikirira, uzamenye naho bipfira. Nunanirwa kumenya ico kintu, uzakomeza witwe runaka kandi nta muntu uzaza kugusaba inama. Nukuvuga ngo kuvuka uwa mbere siko gusubizwa. Iyo bije kuvuga ngo nugusubizwa, Ishimayeli aba yaragize 6, ariko kubera kuko Imana yavuze kuri 6 ya Ibrahimu ngo uzava mu nda yawe na mimi nitamubariki. Isaka ngo ase uwavuse mbere ni Ishimayeli, ariko Ibrahimu ngo abyare Isaka. Isaka afata inkingi. Reka ngubwire, gukura si uburebure, gukura si bivakanwa, gukura no kumenya aho bipfira ukamenya naho byukirira. Nta handi bikirira kuba Kristo, bikirira kukurambura amaso ukayahanga Imana. Nimuhanga Imana amaso izabakura gucavu ibicazanye n'ibikomangoma. Reka ngubwire, hari abagabo benshi kandi biragoye nimbivuga kimuseke n'abadamu benshi mwagize umugisha wo kumanuka mu mujyi. Jewe simbihisha nigeze kurara ku gitanda cy'amahango cy'ibiti kiraraho, ariko narakuze kandi ngo ndangize gukura. Nubu mfite ubwenge, nubu ko ndakorera umuryango wanje, ngakorera n'itorero. Nyoboye imidugudu 5, paruwase irimo abantu 800. Numva noneho nta mahizo mu bibogobogo, noneho nguha Imana impaye abo bantu ngo bayobore, kandi harimo abadokiteri, harimo abalisansiye. Je nize secondaire gusa. Tekereza ico kintu numara no gishira mu gaciro. Lunga panda kosila passe ndanezerwe. Ibi nibyo zanibuka. Cyo ni cambere yarimenye. Ni wimenya uzakiza ubuzima bwawe, ni wimenya uzakiza n'umuryango. Mbabarire gira sante nziza. Icyakabiri cya Zakayo nuko yamenye ko ari mugufi ngo arangize yurira ku giti. Reka ngubwire, nubwo yuriye ku giti ashaka gusa nkaho arengeye Yesu, kwari kugira ngo Imana yerekane ko manuka, kuko nubundi singusubiriza hejuru ndagusubiza wamanutse. Yesu kuko ari hejuru arasubiza Zakayo yamanutse. Nukuvuga ngo Zakayo yaramaze kurira, Imana ibona ibitekerezo bye. Imana ije kubona no mu mutima ibyo utekereza ikaza gutanga financement. Ndiyo kusubiza ukiri hejuru, izisubiza uri hasi, yarangiza isi kabona kukubona. Timwabyumvise, ni neno la hekima.
aramubwira ngo manuka uyu munsi ndataha iwawe. Ni ukuvuga ngo yagiye kumusubiriza mu nzu bigaragara, ariko Zakayo amaze gukora igikorwa cya gatatu cyo kwatura, akatubu zambi. Baada ya kutubu zambi, Yesu akawa ametamuka sasa neno. Ni ukuvuga icyabayeho, habayeho mu kiganiro no guseka. Nimumva ibindi bintu bibiri bisigaye kuri Zakayo. Nimuheze Imana icubahiro, mwokomera Imana amashi. Nuko Zakayo yavuze ngo abo nagiriye nabi zoza nkuba. Ni ukuvuga ngo narababwiye ngo Imana ni imibare, intumwa 12. Isiraheli bavuye mu butayu, Farawo yarababwiye ngo musige bimwe, baramubwira ngo mubare w'Imana nda bintu biza bisigara. Iyo watumbiriye ukareba Imana, tuzusiga imbaraga zawe, tuzusiga ubwenge bwawe, tuzusiga ishurirwa ryawe, tuzusiga igihugu cyawe, tuziga n'umuryango. Nubona umuntu ufite ubwenge yararebye Imana, ariko agasiga abana be, agasiga nabo bavukana, agasiga n'igihugu cye, uwo muntu afite abadayimoni bakuze. Apana babandi baza babwejagura ngo turagiye, kuko abo badayimoni ni igitangaza. Umuntu iyo amaze kureba Yesu agira ubwenge, yarangiza akiyubaka n'umuryango wabo, akubaka n'igihugu. Igihe bazaguhamagara kuja kubaka ibindi bihugu, uzaba watangiriye iwanyu. Bas Revera Kadoho, hari ibintu nibutse Imana yadukoreye. Nimugere muke. Amen. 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 Nibutse ipataro imwe yakakiwagiraga. Yikirepe. Ndayibutse. Twagiraga amapataro, abagabo biri boshoramwe amaguru kandi akene. Dushimira n'abantu bakomeje kwiga bakazana size nziza. Iyo twamenye umuntu wahishuriwe iki kintu, kugomba kugira igiterane tugakora amaturo tukamuhereza kuri mobile money yiwe cyangwa no kuri konte ye. Kuko umuntu nakurusha ikintu uzagenda umusanga mwezi tu. Kuko muri mwese hano ndawikomeje. Mwaciye mu mashuri ara professeur babigishije, namwe kumurigisha abandi n'abana bandi kubarika. Ibi bintu mbahaye ntabwo mwabivukanye niki cyumweru ndimo bitekereje. Iyo haje kuba mu ishuri kuri kaminuza bari kumpemba amafaranga, ariko kubera natumbiriye Yesu nabibahaye kubw'ubuntu. Nimukomere Imana amashimenshi cyane. Iyo patara wawa turasirimba muri Afrikani. Uzi mundu kuroba, twagaho dusirimba muri Afrikani, ukaroba ishati n'ipataro ikaroba n'amasogesa akaroba. Uwo munsi turataha ngo tumare gushika mu rugo, twari ibishimbo. Ndibuka turangize ibishimbo nibyo twariye, kandi kubera kurya ibishimbo cyane gutinda mu butayu, hari imboga zimwe nyine umuntu aba yaratinzeho, wabona barazizanye. Tuvuge kuko no ugashaka ko kwireza inyanza, ukavuga teme mumbabarire ko numva mpase, naho imboga wahuye nazo zakugizeho ingaruka. Uko hari abantu benshi hano amayistoma yagize ikerere, ariko hashimwe Data wo mu ijuru ukomeza kutuvura. Nawe nimukomere Imana amashimeshi. Zakayo we kubwuhamya ndaburangije. Icyo gituma nzabwira muramu wacu hano, uyu mugabo uzumufata neza nukuri byumve cyane, ndabivuze uko mu bantu bagonze ijuru urimo, ukuba mu kanwa k'Imana ni muba. Ndabivuga ubyumve cyane, nimba utarabitekereza nushaka kutangire kugenda wandika igitabo, ndabizi ko wize mufatikanye muzandika igitabo kizagurwa cy'ubuzima bwe n'ubwawe. Ubu nabwiye umugore mu mwaka utaha ishuri rimaze guhagarara neza, tuzandika igitabo kandi muzaza mu kigure. Bamwe ko baramavuga ngo azahera he, wewe wahereye. Mwese abanditse ibitabo ninde utaragiye kwifashisha ku wundi? Nazamura ikiganza utaragiye kwifashisha ku wundi. None se mfite umudamu wize kagira n'abakristo bize, none se kwandika igitabo ko urumva bigoye? Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Macho hatua 10 simama kiume.
ujipange sawa sawa. Ngiye gutanga haleluya ikugarura usubire mu gutumbira Yesu ubwenge ufite. Imana yongera ibwongere. Tuva mu bwiza tukinjira no mu bundi, tuva mu mbaraga tukinjira no mu zindi. Dutangira gucururiza hano mu Rwanda, bwaca tukaja Italia, twava Italia tukaja Dubai, twava Dubai tukaja. Reka ngubwire uruwagaciro urumunyabwenge gusa icubuze. Hari igihe wigeze gutumbira Yesu, ubu uri mu gutumbira abantu kandi abantu ntacyo bazakumarira. Banza utumbira Yesu, Yesu azaguhuza n'abantu. Kuba mpagaze hano nuko natumbiriye Yesu. None rubanda rw'abakristo abanyabwenge muri aha ngaha ijuru ryabambaye kugira ngo mbaheshe ubu butunzi. Nimba mubwakiriye nimukomere Imana amashimeshi cyane. Cyagatanu cyazakayo yubaka sociale mu gihugu. Avuye mu magambo yo kumwita ngo n'umujura, yama yubaka iki sociale. Aja muri ministere sociale ahinjiye. Abantu bamurebera muri pase yatugiriraga nabe basanga n'umugira neza. Hari ibyo ufite ubuze guhishurirwa, ariko mu banyabwenge baraha ni mwebwe. Ibindi mumbabwira ni ijuru rya bintu kugira ngo mbibabwire ni mu byumva mugiye gukomera. Kandi abantu bazoza bava mu hirya no mu bihugu baze kureba abanyarwanda n'abanyarwandakazi. Nibarangiza bavuge ngo se ububwenge mwabukuye, muzambo babwira ngo ni Yesu wagize gute, wagize neza. Arabemera ko Yesu yagize neza, bamukobera amashimeshi. Hayalalo mese andala ya sangalalo mumilalo metanda hayegangalo lobeya. Umugabo witwa Yeshua ndarangije, umunyeshuri wa Mose. Ibintu 18 bya Yoshua, reka nivugire bitatu ndangize. Singirize bishop kugira ngo atire conclusion. Nimugera mutyo umukobwa uraho utarashaka Imana iguheza umugabo mwisi. Umuntu ushaka gucuruza Imana ikuzamure mu bukungu. Umuntu ushaka kubona visa, genda usanga umugabo wawe n'umugore wawe mu izina rya Yesu. Nimushake mureke gukoma amashijuru uko riravuga. No kuri kwase ko mu ijuru. Umuntu wahombye uraho ashitse kurikira barataramanye agazoto aducumbira Kamembe kwa pasteur Muyoboke agacumba kahagarara no mumvuri hayigo uri nawe yigeze kugira retare z'abana turamusengera. Ubu mfite bangana vuga ngo batanu yigeze kuba uri yamatwegera gusa afungura password inyenyeri gusivura kiragwa kama tumubona gusa haza nizo kurya. Twase nawe iwe nyamwana pe dukubita guca umusumwe. Imana iravuga ngo abana bazuzura mu wawe. None afite bangahe? Batanu. Reka nkubwire hari ibyo ushoboye, hari ibyo udashoboye, ariko nutumbira Yesu, nunanirwa tumbira b'Imana yahaye kwitumbira. Imana izisubiza. Yoshua ibintu bitatu ndangize cyari kije kuko nkubonye Imana inyenyeri yawe yanzumize bituma mvuga ayo magambo. Reka mvugira ijambo. Abana bawe bose nibubaka ntiyakagira umuntu uzabura abana. Abana bawe nibaje ku mashuri bazaza baba bambere kugeza barangije koga byashe. Imana ikuzamure mu ntera uzaba umucuruzi ukomeye, n'abana bawe bazaba abanyamafaranga bakomeye. Tuyakomye si ibyawe nyine n'iby'ijuru ryamanuye. Reka ndangize. Icyakabiri cya Yoshua nuko Yoshua yamenye kudatindigira ugari aje kwiherera. Abantu benshi bari mu gutindigira ugari. Igira ugari ni mumyeru w'igihugu. Igira ugari Imana izihagarara. Ariko Yoshua aravuga ngo hata kama nimewasirigira ugari siwezi kubaki hapa. Wakajipeleka mahali ngo aje gusenga. Ijuru ngo ribona kuko afite umushinga wo gukomeza kuyitumbira. Katuma agano la kale malaika wa Bwana. Mareka witeka ngo aramanuka. Ngo akimubonekera. Ngo aramubwira amili wa jeshi wa mbinguni. Yoshua ngo ahita yubura amaso ngo aramubaza ngo se uri uwo mubacu cyangwa uri umubaza. Umugabo watumbiriye azina kubaza, azina kureba ibitagenda nibigenda. Ngo kirangiza gukora icyo gikorwa aramubwira ngo je nona kandi ndi umugabe wiki w'ingabo za hehe zo mu ijuru. Ndagutangarisha hari umuntu ugiye kuza hano nonaha yaje araza no mu wawe icyari kibazo kuri wewe araje kugikemura. Kandi icyakubwira ugire gute ugikore, icyakubwira ugire ute ugikore. Yoshua kamuuliza ijambo rya gatatu
Kwariki aramubwira ngo kwetura inkweto kuko ahugeze nahera hahera. Mungu alinena naye Musa ico kiyato ukivu. Arangije kwihana yamamubwira ngo ndi kumwe nawe. Bakubita Yeriko baratsinda. Hari bimeze imbere nka Yeriko, ariko Uwiteka yavuze ngo ubura amaso urebe. Imana iragutabara kandi kugire neza. Nimwakira ijambo ry'Imana. Mwarakoze kudutumira, mwarakoze kutwakira, mwarakoze kuducumbikira, mwarakoze kutugaburira neza, mwarakoze kutwambika, mwarakoze kudushigikira. Nabivuga se kabirangiza. Baba Bishopo, nashukuru sana, ninasema asante, na mbingu zako ziwe mbingu zetu. Amen.